abantu bayo ibaha ibintu byinshi kugira ngo batabifite babigire babikomora mu bantu babirazwe muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu Imana yashize ku mutima itorero rya hano Ebenezeri, gashyira ku mutima iki giterane kibaye ku nshuro ya 11. Ariko kandi mu rukundo rwayo hari umuntu udasengera hano cyangwa uhari uri mu bashyitsi cyangwa mu baje yitambukira. Imana yashakaga gukuruza ineza. Hari igihe Imana ijya ibikora igendereye umuntu umwe. Hari bose bari mu isi, buri muntu akandika urukundo Imana yamugiriye. Ntabwo ari urukundo rusange, buri muntu akandika iby'urukundo rw'Imana akurikije amakuru afite ku Mana. Ariko hari abantu bafite amakuru y'urukundo rw'Imana ngo bagire batyo. Mwanyikiriza se haleluya. Abantu bafite urukundo rw'Imana twongere haleluya. Ntacyo bitwaye hindukirwa na Kristo bisaba kuba imitaci nawe, bisaba kwegera Yesu. Kandi iyo twegereye Yesu atubwira amabanga y'ubuzima. Umuntu wegereye Yesu, Yesu amukuriye abapfumu bamuboheye. Iyo wegereye Yesu, ijwi ry'umukanguzi. Haraje hashye dayimoni zive mu nzira, ubwami bw'Imana buganze. Mujyejuru dusenga Imana, kumve mwuka avugana natwe. Imana yacu, Data wa twese uhoraho, Imana y'amahoro, se umwami wacu Yesu Kristo, ibyiringiro by'abagisiyoni, niwe Mana y'ukuri, niwe Mana ihoraho. Uwiteka izina ryawe nirihimbazwe. Ubwoko bwawe Mana turagushimiye, turaguhimbaza kuko ari we Mana igira imbambe n'imbabazi. Nyakubaha Imana, ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo ngo iri teraniro urirebana amaso y'impuhwe n'imbabazi. Warebye ubitegereze, wabonaho ibyaha n'ibicumuro. Ariko hari icyo twamenye, nuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Babarira ubwoko bwawe Mana, Uwiteka imigambi yawe isohozwe kuri bo. Data duciye bugufi ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Uyu mwanya duhagazemo nuwo kwamamaza ubutumwa bwiza, nuwo kurwanya ubwami bwa Satani. Mwami, ubwami bwawe bukimikwa, ubwami bwawe bukaganza kuri uyu musozi. Ongera ukora ibikomeye, ongera ukora ibitangaza, ongera wihesha icyubahiro, ibendera yawe izamuke. Abantu bamenye ko ari wowe Mana y'ukuri. Nyakubaha Imana, iyo duteranye dutya na Satani aza guterana natwe, ariko muri bwa butware n'ubushobozi waduhaye twirukanye mu izina rya Yesu. Abadayimoni turabirukanye, turwanyije Satani mu izina rya Yesu. Dukandagiye inzoka na sikoropiyo n'imbaraga zose z'umwanzi. Twirukanye abazimu bateza ibitotsi, ababuza abantu kwizera, nucagaguye ingoyi z'umwanzi. Uyu munsi izina ryawe Mwami ryamamare. Data turagushimiye kugiye gukora ibikomeye. Sengeye umugaragu wawe, dore n'umwana w'umuntu yambaye intege nke kuko yambaye umubiri, ariko imbaraga zawe zimuzeho. Mwuka wera amumanukire, nabumbura akanwa avuga avugishijwe nawe. Tegekera byose kukubaha kuko ari wowe Mana y'ukuri. Izina ryawe nirihimbazwe ku bwa Kristo Yesu. Amen. twongere dukomere Imana amashyi. Abantu bashyizemo n'impundu rwose Imana ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Reka tubumbure Bibiliya zacu dusome urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abefeso. Dufite insanganyamatsiko mu gice cya 5 cy'Abefeso
umurongo waho wa 14, ariko imirongo 14 nta kidutwaye, reka tuhahere ku murongo wa mbere. Aravuze ngo nuko mwigana Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. Ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera, cyangwa ibiteye isoni, cyangwa amagambo y'ubupfu, cyangwa amashyengo mabi, kuko ibyo bidakwiriye, ahubwo mushime Imana. Kuko ibi mubizi neza yuko ari nta musambanyi cyangwa ukora ibyonona cyangwa urarikira ari usenga ibigirwamana ufite ibyo azaragwa mu bwami bwa Kristo n'Imana. Ntihakagire umuntu ubohesha amagambo y'ubusa, kuko ibyo ari byo bizanira umujinya w'Imana abatayumvira. Murongo wa 7, nuko ntimugafatanye nabo, kuko kera mwari mu mwijima, none mukaba muri mu mucyo mu mwami wacu. Nuko mugende nk'abana b'umucyo, kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri. Mushakashake uko mwamenya ibyo umwami ashima, ntimukifatanye n'imirimo y'ab'umwijima itagira umumaro, ahubwo muyihane. Kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga, ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo. Kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo. Murongo wa 14, nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Amen. Mwakire neza iri jambo ku bwa Kristo Yesu. Arivuze ngo mwakire neza iri jambo ku bwa Kristo Yesu. Imana ibahe umugisha. Dushimiye Imana iduhaye umugisha wo kuba mwari no teraniro ry'abera. Imana ishimwe ko yaciye icyanzu ikugurura amarembo yayo, ikatwemerera gukora aya materaniro. Hari ahantu henshi banyotewe ibiterane bisa bitya, ariko Imana ishimwe ko twebwe Imana yuguruye amarembo tukaba duhari. Imana ihabwa icyubahiro. Dushimiye ubuyobozi bw'itorero bwadutekerejeho, kandi namwe mutwemereye ko tuganira namwe ijambo ry'Imana. Yesu abaho umugisha. Rero nkuko nababwiye, nitwa Aniseti, ndi umukristo ubarizwa ku itorero rya Remera kuri paruwase, ni ururembo rw'umujyi wa Kigali, itorero ry'akarere ka Gasabo. Hanyuma mfite madamu n'abana. Ariko itorero bampaye intashyo ari no muri famiye n'ahandi twagiye tunyura, baratubwiye ngo nitugera imbere y'abizera tuzarambura ibiganza tubaha intashyo. Mwakiri intashyo, bene so barabasuhuza. Imana ibahe umugisha. Dusomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Pawulo yandikiye itorero ry'Abefeso. Aravuze ngo yewe usinziriye kanguka uzuke, kugira ngo Kristo abone uko akumurikira. Aba Befeso mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda, Efeso bisobanuye abantu beza b'abanyagikundiro. Nimusoma mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, itorero rya Efeso ni itorero rya mbere mu matorero 7 Bibiliya ivuga yari ayo muri Aziya. Aha muri Efeso habaye intumwa nyinshi n'abigishwa benshi. Habwirizwa by'umwihariko n'umugabo witwa Pawulo, yahamaze imyaka 3 abwiriza urugo ku rundi. Singendereye amateka y'Abefeso, ndagira ngo tubihurize hamwe kugira ngo tumenye impamvu yababwiye ngo nimukanguke. Aba Befeso nimureba amagambo Imana yatumye Yohana ari ku kirwa cy'Ipatimo, yaramubwiye ngo genda umbwirire abantu bo muri Efeso ko nzi imirimo yabo, nzi umuhate wabo, nzi kwihangana. Iravuga ngo kandi hari icyo mbashimira. Iravuga ngo nabashimiye ko banze inyigisho z'abanekorayiti. Irongera iravuga ngo kandi bazi kugenzura biyita Abayuda nyamara atari Abayuda. Irongera iravuga ngo ariko kandi Yohana nugerayo
ubabwire ngo hari ikindi mbagaya muri bimwe byinshi mbashima, ndabagaya ko baretse urukundo rwabo rwa mbere. Ndababwira ngo rero genda ubwira Abefeso bongere bakundane nk'uko bakundanaga kera. Aha hantu haranangaje. Imana ibwira Abefeso ngo nibakundane ubwabo hagati yabo nk'abizera barakundanaga ndetse cyane, ariko bagira urukundo rw'umwihariko, bagira urukundo bakundana nk'abizera gusa, banga abandi badahuje imyemerere no kwizera. Imana irangije ibona abapagani bo muri Efeso babuze urukundo rwayo mu bizera, iravuga ngo nimwongere mu rutange, mwongere mukunde abanzi banyu kugira ngo barye ku rukundo ruri muri mwebwe, bamenye ko urukundo rw'Imana rukibaho. Imana ishimwe. Hari uburyo Imana igiha abantu bayo, ibaha ibintu byinshi kugira ngo batabifite babigire babikomora mu bantu babirazwe muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu Imana yashyize ku mutima itorero rya hano Ebenezeri, gashyira ku mutima iki giterane kibaye ku nshuro ya 11. Ariko kandi mu rukundo rwayo hari umuntu udasengera hano cyangwa uhari uri mu bashyitsi cyangwa mu baje yitambukira, Imana yashakaga gukuruza ineza. Hari igihe Imana ijya ibikora igendereye umuntu umwe. Hari n'igihe abwirizwa yumva ijwi hirya no hino, atari no hafi, yibereye mu nzu aryamye, ariko indangururamajwi zagenda zigaherekezwa n'urukundo rw'Imana. Rero Imana twizera igira affection, igira care. Urukundo rw'Imana ruraza rukomora inguma zose, rutitaye ku bantu bakwanga, rutitaye bakuvuga bate, rutitaye bakurwanya bate, rutitaye ni bande bihuje nande. Imana ikaza kubw'urukundo rwayo rwonyine ikakomora uruguma. Imana ishimwe. Hari umugabo yitwaga Billy Graham, yaratabarutse, yararirimbye mu ndirimbo tugira mu gitabo, je pense que ari nimero y'169, aravuga ngo kandu kwikunda umwana wayo, nje ni kwinkunda ndakwiriye. Avuga amagambo menshi muzi, ageraho atanga ubuhamya mu rukundo rw'Imana. Aravuga ngo wafata abantu bose bo mu isi, bose bari mu isi, buri muntu akandika urukundo Imana yamugiriye. Ntabwo ari urukundo rusange, buri muntu akandika iby'urukundo rw'Imana akurikije amakuru afite ku Mana. Ariko hari abantu bafite amakuru y'urukundo rw'Imana ngo bagire batyo. Mwanyikiriza se haleluya. Abantu bafite urukundo rw'Imana twongere haleluya. Ntacyo bitwaye. Hindukirira umuntu muri kumwe mubwire ngo Yesu aragukunda. Nta kibazo. Yesu aragukunda. N'abari hakurya iriya Yesu arabakunda. Umukobwa avuga ku rurimi rw'umwuka, ndapfukama mbura icyifuzo mvuga, nari n'umwana ndangije mbwira Imana, ndayibwira nti ndakwinginze. Muri kuva kera niko mbizi n'uyu munsi, ahantu Imana ivugiye niyo yaba itakuvuzeho biba bisobanuye ngo irahari. Niyo yaba itakuvuzeho ariko ikahavugira biba bivuze ngo irahari. Wowe itakuvuzeho wavuga ikakumva. Ndangije ndavuga ntuwite, nanjye uzampabarire ume ku mwuka wawe. Narabisenze afite imyaka 8, ngira Imana ngo uzame ku mwuka wawe. Muri 96 ku itariki 9 z'ukwezi kwa 2 nari nujuje imyaka 9. Nigira mu gihugu cya Palestina, Bibiri ihita mu Bafilisitiya. Niho narerewe kugeza mvuyeyo 2007 ejo bundi. Nibera umumizirima, nigira mu musigiti. Amahame n'amategeko n'imigenzo by'idini birandyohana, ikanze irambera, ndagenda ndizihirwa, niyicariraho. Imana iransura. Insura tuvuye mu rugendo aho mwitiro de bari. Mwebwe muzi ngo ni mu bakene kuko bavuga ngo ni kwa Makiri Irode bari. Reka da, Irodi ni umujyi ukaze wo muri Isiraheli. Ni umujyi mwiza, hari umujyi uryoshye, ntabwo hakiri mu cyaro cyo kwa Makiri. Noneho
nagezeyo soma igitabo cya Yona, ariko nari ntarakizwa ndi umumizirima. Abisiraheli bakita Zaburi ya Yona. Numva uburyo Yona yasenze, yizera Imana, ari mu nda y'urufi, ashimira Imana ngo ndagushimiye ko nzongera kubona mu rusengero rwera, kandi abivuza ari mu nda y'urufi. Ndangije ndavuga nuko kwizera kurakora. Ndeba uburyo ifi yamurutse imbere y'abasirikare b'Nineve, nicyo cyatumye abasirikare bamuherekeza, babonye ibihamya. Umugabo uvuye mu kanwa k'ifi aravuga ngo maze n'iminsi 3 ariko nje kubabwira ubutumwa Uwiteka arantumye. Baravuga ngo wivunika, dukurikije ahantu uje ni Imana ikuzanye. Ntabwo ifi yaruka umugabo ngo ujye kumurushya ngo si Imana bari kumwe. Ibyo byo ntiwanabitekereza. Barambwira ati wivunika ni Uwiteka ukuzanye. Babwira umwami ngo ntumugore, ifi murutse tureba. Ndeba uburyo Yona yasenze, gusenga kwa Yona bigahindukiza ifi ikamurukaho Yona yajyaga kandi yari yaraharenze kera. Ndavuga ntubu gusenga bishobora gusubiza umuntu mu masezerano aho yarenze n'ibyamucitse n'ibyo yaburanye nabyo. Gusenga bishobora kumuhuza nabyo. Ndavuga nti noneho rero gahunda ni ugusenga. Ndavuga ni gahunda ni ugusenga. Tuza gukora hazara umuhazara ni ikiganiro mpaka gikorwa n'abamizirima baburana n'abandi banyamadini. Tuburana n'abanyetiyopiyakazi. Umwana w'umukobwa yari yuzuye umwuka wera, arambwira ngo ndagutongereye ku bwa Kristo. Aravuga ngo wowe ntuzabura gukorera Yesu. Ako kangwa mu matwi ndigendera. Bukerera muri 2010, muri 2002, icyo nari ngendereye ndota nagiye mu ijuru. Akobeneta ijuru ririho we. Ndota nagiye mu ijuru ntarabatizwa. Icyo gihe ninjye wari uyoboye iterambere ry'umwana muri Korani ku rwego rwa Afurika. Murumva ntari inkaze cyane. Ndota nagiye mu ijuru. Petero, Yohana, abigishwa muzi bose baza kundeba, barambwira ngo tugende. Mbaje inyuma ndavuga nti mwihute. Agashingura nkaguruka, bagurukaho birukankaho. Tugeraho abigishwa barigabanya. Bimwe Yesu yatumye babiri sigarana na Petero. Petero arambwira ngo ngaho simbuka ugwe kuri uriya musozi. Bwira Petero ndambwira nise ko mfite igiterane ninguruka nkajya mu ijuru, muranyemerera ngaruka nkajya kubwiriza. Arambwira ngo noneho uko ufite gahunda yo kubwiriza, banza usubireyo, nusoza kubwiriza uzajya kuri uriya musozi. Baba we, nkanguka ngarutse mu giterane. Ubu wabona ari ikirubavu. Narasinziriye ngo ndebe ko Petero yagaruka. Reka da. Reka nihute rero. Ijuru ririho bene data we. Abagabo bo muri Efeso Nekorayita bavanga mu mutwe. Arababwira ngo nimwirire munywe. Aba Efeso banywa inzoga. Abagabo bahagaze mu muryango, Pawulo aza kubandikira aravuga ngo namenye amakuba arwanya ubutumwa bwiza yageze iwanyu. Aravuga ngo mu byago n'amakuba mwahuye nabyo mwirinze mute. Baravuga ngo humura, shira ubwoba. Mu marembo hahagaze abantu n'ibyuma n'imihoro n'inyundo n'ibiti, nta muntu wabanyuraho. Pawulo aravuga ngo ye baba we. Aravuga ngo noneho rero niho yabandikiye, mujya musoma mu gice cya 6. Aravuga ngo ibisigaye mwambara intwaro zose z'Imana. Aravuga ngo kugira ngo mukomerere mu mwami, mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Aravuga ngo kuko abo muri kurwana nabo, abo muzi muzakubita ibiti, ntabwo ari bo dukirana nabo. Aravuga ngo dukirana n'abatambaye umubiri n'amaraso. Aravuga ngo ni imyuka mibi. Abakristo benshi bajya batinya kuvuga ijuru. Yaravuga ngo ni imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ni ijuru Satani yabagamo ataracibwa, byasigayemo imyuka itubaha Imana. Bibiliya iravuga ngo ni imyuka ikorera mu batumvira Imana. Pawulo aravuga ngo noneho ibisigaye mwambara imbaraga zose z'Imana. Ndagira ngo dufatikanye gusenga.
nicyo gitumye yandikira abayefeso arababwira ngo murekera amagambo apfuye ave muri mwe. arababwira ngo icya kabiri, ubusambanyi ntibuzigere bubavugwamo. nimusoma mu gice cya 4 yarababwiye ngo ntimugasinde inzoga ziri mu bukubaganyi. arababwira ngo ahubwo musinde umwuka we. musinde umwuka we. aravuga ngo noneho mukundane, mushimire Imana muri byose, urukundo rwa Kristo ngo rugaragarire muri mwebwe. ageze hano rero aravuga ngo nicyo gituma bavuga ngo nawe usinziriye kanguka, Kristo abona uko akumurikira, zuka. bisobanuye ko ntabwo ari ibitotsi umuntu yasinzirijwe nuko bwije, si ibitotsi by'umunaniro. ibi bivuzwe ngo zuka ni ibitotsi by'urupfu. uru rupfu ruteye abantu gusinzira ni imibereho itagira Kristo muri bo, ni imitekerereze idafite gukiranukira Imana, ni imirimo y'ibyaha. ibyo nibyo Bibiliya yita urupfu rw'ibyaha. urwo rupfu nirwo Kristo yabambiwe ku musaraba. Bibiliya ivuga ngo ni urupfu rwa kabiri, nirwo Kristo yadukijije. niyo mpamvu avuze ngo nimuzuke abamurikire. nta muntu ushobora kumurikirwa atari mu mwijima. muzarebe iyo ucanye itara ari ku manywa ntirigaragara. abantu benshi muri mwebwe muri kubona uyu mucyo w'aya matara bashyize hano, murabona umucyo, ariko benshi muri mwe ntabwo abamurikira. umucyo n'urumuri ni ibintu bibiri bitandukanye. umucyo utanga urumuri, kandi urumuri niko gaciro k'umucyo. igisobanuro ushaka kuvuga ni iki? kumurikirwa na Kristo bisaba kuba initaci nawe, bisaba kwegera Yesu. kandi iyo twegereye Yesu atubwira amabanga y'ubuzima. umuntu wegereye Yesu, Yesu amukuriye abapfumu bamuboheye. iyo wegereye Yesu agukiza indwara. Paulo ni Dawidi yarabyanditse aravuga ngo ariko kuri njyewe kwegera Uwiteka nibyo byiza. Yesaya arabihanura aravuga ngo abagushikamijeho umutima ujye ubarinda bakaba amahoro masa kuko bakwiringiye. Bibiliya ivuga iki? iravuga ngo hahirwa umuntu Uwiteka atoranya, yamara kumutoranya akamwiyegereza. iyo amwiyegereje ngo amushyira mu bikari bye, agatungwa n'ibyiza byahera ho mu rusengero. uwo ni umucyo w'Imana. iyo Imana ikumurikiye, Bibiliya ivuze iki? iravuze ngo ikimuritswe n'umucyo cyose gihinduka umucyo. hari ibintu byakunaniye kubireka, byatewe n'uko wabirwanishije imbaraga z'umubiri. izo ntizitsinda ibyaha, ariko imbaraga z'umucyo zitsinda umwijima. ndagira ngo tugufashe gusenga. nigeze najya gusenga 2005 mu rusengero Igihundwe kuri ADPR. nari nkiri mu Basilamu, njyana n'umwana twabanye mu kigo cy'imfubyi, ari we wandaritse. gezeyo baririmba indirimbo ya 48 nahawe ubugingo buhoraho. buzura umwuka, ikiriri cy'umwuka kiramanuka. uwari uyoboye aravuga ngo mbonye ikiganza cy'Uwiteka nuba amaso ngo urabona igitangaza cy'Imana. sinjye yabwiraga iteraniro ryose. ntagije ndavuga nti gutubona ikiganza cy'Imana wasenze usinziriye ngasenga nkanuye. ako bene da muzi ko abantu bajya babona Imana abandi basinziriye mu bitekerezo. Yesu aravuze ngo kanguka nawe ubona Imana. Mana we, aravuga ngo mbonye ukuboko k'Uwiteka. ndavuga nti ntimukabeshye. nahise mbimubwira direct, ndavuga ntukabeshye. arambwira ngo nawe ukuboko k'Uwiteka kuzakwiyereka. navuyeho mu rusengero 2005. indirimbo nahawe ubugingo buhoraho rwose ingenda mu mutwe. naba ndimo natora iswara ndi gusuduja. gusuduja ni bimwe Abasilamu bunama bari gusenga, ari nacyo kibita gutora iswara basenga. indirimbo iranzengereza kuva 2005 kugeza 2007 mu kwa karindwi. namanuka ndimo ndatora iswara na ubugingo buhoraho. indirimbo irankubita, indirimbo yanga kunshiramo pa. indirimbo iranga. naba ndimo ndasenga ndi mu musigiti. umukiza niwe wankuye mu ishyamba, sigaye mba mu murima we.
ibyo birasobanura iki? Umucyo wa Kristo uri kunyirukankaho, n'itoroshi rye yarintunzeho, ariko misina abari nta makuru mfite ko ari uguhamagara kw'Imana. Hari abantu bumva irijwi ntibamenye ko ari bo bari kubwirwa, ariko umunsi wa karindwi n'ubundi 2 ndababwiza ukuri. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Amen. Ntabwo nzura nanjye mbeho. Hari ibintu byakwigaruriye mu mubiri biri kukubuza ubugingo buhoraho, bikakubuza n'umugisha bizera babonera mu isi, ariko ukaba uri hano ushaka kubaho mu mibereho ya Kristo. Warambura ikiganza tukagufasha gusenga. Niyo geste yonyine ukora, niyo geste yonyine ukora. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Nako ka geste konyine ukora, kurambura ikiganza no kubyemera gusa. Reka mbasabe mutere intambwe mwegere hino. Iyi ziri ngwino grand frère, ndi kukureba inyuma, nawe ngwino nimwegere hino, nimuze hano, ngwino tugusengere. Wagize ngo hari undi se Yesu yateranyirije iki giterane? Urukundo Yesu abakunda, umuririmbyi yaravuze ngo rusumbukeraje. Yesu ashaka kukumurira, ubabereka ruhura. Uyu mwanya bumva amahoro yo mu mutima, bumva hari bihindutse, bumva baruhutse. Mana Data wa twese, babarira ibyaha n'ibicumuro byabo, tubatureho amaraso yawe, tubature agakiza kawe, tubatureho imbaraga zawe mu izina rya Yesu. Kandi ku iherezo impanga nivuga, nabo bazumva amazina y'abahamagawe mu izina rya Yesu Kristo tubisabye. Amen. Duhimana amashyi rwose ku bwa bene Data. Reka pastori munyure hano, mukurikire mwarimu abagira inama. Uyu ni umwanya mwiza, urukundo rw'Imana rukiza indwara, rurabohora. Niba hari n'abafite n'ibindi bibazo, reka twinginge umushumba rekeze korari yinginga Imana kubw'abarwayi n'abandi bafite ibibazo bitandukanye. Yesu ari hano, yiteguye kubohora, yiteguye gusubiza. Abantu bizeye imbaraga z'Imana, bakizera ko Yesu n'uyu munsi agikiza abarwayi, muhaguruke tubasengere, tubereke Imana ihoraho Data, izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Turagushimiye kuko uko wari urejo n'uyu munsi ni kukiri, uko wagaburiraga abashonje na n'uyu munsi uracyabagaburira. Kandi Uwiteka Imana yacu, uko wakizaga abarwayi na n'uyu munsi uracyabakiza, uko wabohoraga abantu n'uyu munsi uracyababohora. Turasenze mu izina rya Yesu kubw'abaja n'abagaragu bawe bizeye izina ryawe ko rikiza, bizeye imbaraga ziri muri ryo, bizera yuko Uwiteka Imana yacu uri kumwe natwe. Kandi dufite isezerano vuga ngo ibimenyetso bizagumana n'abizera n'ibi: tuzasengera abarwayi tubarambitseho ibiganza bakire, tuzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu. Nirukanye indwara zituruka ku badayimoni. Mana ndabasengeye kuko bakwizeye, reka babone imbaraga zawe, reka babone gukora kwawe. Mwami watani humure, amahoro ataye mu mibiri yabo, kugira ngo bamenye yuko uri Imana ishobora byose. Izina ryawe nirihimbazwe, tugushimiye byose kubwa Kristo Yesu. Amen. Ijwi ry'umukanguzi.